Reka nongere mbasuhuze abantu mukurikirana ibiganiro byacu ahangaha kuri iyi channel y'Abavandimwe TV. Buri munsi uko tubishyizeho mukadukurikirana, ndabashimira cyane kuko ikintu mukora ndagishima cyane. Muzi ko twatangiye rero ibyigisho byacu ahangaha kuri iyi channel y'Abavandimwe TV. Twatangiye ibyigisho byo kwiga ururimi rw'Ikigande. Nzi ko ari abantu benshi babikunda cyane, bakaba bashaka kwiga ururimi rw'Ikigande. Wowe ukomeza kubana natwe ahangaha, ndagushimira cyane. Wowe rero utubonye bwa mbere ahangaha kuri iyi channel yacu y'Abavandimwe TV, kora subscribe ahangaha, maze usharinge, ucommentinge, uduhereze comment y'ikintu wumva wifuza ko twakugezaho. Ubwo rero reka dukomeze. Muzi ko twize igice cya mbere kireba ku birebana n'umuntu, ku bice by'umuntu. Ubwo tumaze kukiga rero, ndagira ngo tugende ku gice cya kabiri gifata ku bice by'umuntu. Reka dukomeze. Amaso. Amaso mu Kigande ntabwo bihinduka, no mu Kinyarwanda ni amaso, ntabwo ibyo ngibyo bihinduka. Enyindo. Enyindo, enyindo ni amazuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Mu Rugande ho bavuga ngo enyindo. Enyindo. Omumwa. Omumwa. Omumwa mu rurimi rw'Ikigande, mu Kinyarwanda ni umunwa. Amannyo. Amannyo. Amannyo mu rurimi rw'Ikigande, mu Kinyarwanda ni amenyo. Nuko nguko bavuga ibyo bintu mu rurimi rw'Ikigande. Nababwiye ngo tuzajya twiga akantu ku kandi, buhoro buhoro, buhoro buhoro. Wowe ntugacikwe n'ibiganiro byacu ahangaha kuri Bavandimwe TV. Wowe ukomeza gukurikirana ibiganiro byacu ahangaha kuri Bavandimwe TV, ndagukunda cyane. Wowe utubonye bwa mbere, kora subscribe. Numara gukora subscribe, ukande ku nzogera, ibiganiro byacu bizajya bikugeraho buri munsi. Mwari kumwe nanjye Deo MC mu biganiro by'uyu munsi. Reka n'ubutaha tuzongere duhurire ahangaha kuri Bavandimwe TV, twige irindi somo. Ntucikwe, turi kugenda ikintu ku kindi, ikintu ku kindi. Twafashe ku bice by'umuntu. Ibyo tumaze kwiga ni byinshi ahangaha kuri Bavandimwe TV. Nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, ko mbanza urebe n'ibiganiro byashize by'ubwashize, cyangwa se n'ibyo twagiye ducishaho ahangaha kuri Bavandimwe TV, maze wiyigire ururimi rw'Ikigande bitakugoye ahangaha kuri Bavandimwe TV. Mugire ibihe byiza, naho ubutaha.